tuzimye ubundi dore ukuntu umuriro tumeze. Wow, abibonye ariko wala aha rero ntushobora gushyiraho twa du persile se cyangwa se njye nashyizeho udu sereri cyangwa se niba ufite n'udu batwita udu puwaro nibwo ushobora kudushyiraho gutya ubona bisa neza kurushaho presentation nyine cyangwa se garnish ubundi tujye gufungura ku meza. Voilà. Muraho, muraho neza bakunze guteka, bakunze ba Claire Mbabazi, bantu mukunda ibyo tubaha. Umunsi tujye guteka, maze iminsi mubona nibanda ku bintu bya famiye cyane, ku bintu byanjye n'umubebe, ntagaruka ku guteka ariko ntago nabirengagiza kubera ko iyi channel ni Cook with Claire Mbabazi tugomba guteka. Uyu munsi tujye guteka ibintu byoroshye. Ufite ibirayi mu rugo bitatu. Ufite amagi atatu. Ufite urunyanya cyangwa se igitunguru ngwino duteke ariko ikintu cy'ingenzi ni amagi n'ibirayi. Mwagiye mubona duteka ama special duteka ibirayi mu buryo butandukanye ariko ndi kumugiye gukoreka wateka uyu mureti ubaze n'ubwa mbere ngiye kuwugerageza. Kuwuteka ahantu nigeze kurya numva biraryoshye kuruta kwa kundi twateka ifiriti. Reka tubigerageze kuri uyu munsi turebe biraza kuza kugenda gute, biraba biryoshye, biraba bimeze gute, ushobora kuba wenda nawe bireba mu maresete, mu bitabo, mu mavideo atandukanye, ndakuha, uyu munsi ndaguha ukuri ko wa mugani biryoha cyangwa bitaryoha, umenye ngo niba uzabiteka cyangwa niba utazabiteka. Bana natwe rero ni video ngufi tujye gukora kuri uyu munsi, ni ibintu biri bugire vuba vuba, uraza no kuza gukenera rape iraza kuza kugufasha kubera ko turarapa ibirayi, ntabwo tubiteka ifiriti. Twagiye rero kakwereka ibyo tugiye gukoresha ubundi dutangire duteke. Ibi nibyo dukoresha amagi ane, aya ni amapondeze ariko nugira amanyarwanda ni byiza kurushaho, ayo uzabasha kubona hafi. Ibi ni ibirayi bitatu, ndakoreshaho agapuwavuro agace, ndakoreshaho inyanya rumwe n'igitunguru kimwe. Turakoresha of course umunyu na black pepper, ndaza gukina agasereri hejuru cyangwa se agapersil biraterwa n'icyo ubasha kubona. Ikindi ni umunyu ndetse na black pepper kubera ko amagi njyewe nakunda ari mutwo tuntu ko ari dutatu ko ari tubiri. Aka black pepper karanjyohera cyane mu magi. Ubwo rero ikintu cya mbere naheraho reka manze nkate mbanze nkate ibirungo. Impamvu ya poivron ni uko mashaka ko hajyamo n'utuntu tw'utubara. Urabizi umureti iyo utarimo utuntu tw'utubara ngiye numva bitaryoshye, kandi mu kurya ugomba kubanza ugagaburira amaso. Niko batubwira iyo amaso yashima ikintu buriya n'akanwa karabishima, uko biba bisa neza birebeka neza. Ni akantu gato ngiye guteka k'umuntu umwe cyangwa se babiri. Umunsi muri uru rugo nta wundi muntu uhari, ngiye kwitekera njyenyine. Ibitunguru nacyo ntetse igice, ntabwo nshaka gushyiramo byinshi. Inyanya ntabwo nshaka gushyiramo umutima kuko izira mbuto zizana amazi, ariko hari undi mureti nawo nshaka kuzabatekera ushyiramo urunyanya rwose nabonye waryoha, nzawo bakorera vuba ahangaha. Inyanya ntabwo nzihata, uzikorana n'igishishwa cyazo. Noneho ibirayi urafata hahantu haringaniye, hahantu tujya turapira karoti tugiye nko kuziteka mu muceri turape. Ibirayi bizaterwa n'umubare w'abantu ushaka kugaburira. Niba ari benshi uzarapa ibirayi byinshi, niba ari bakeya uzarapa ibirayi bikeya, niba ushaka kurya cyangwa se gukora imireti myinshi nabwo uzarapa. Bizaterwa mbese n'umubare w'abantu ugiye kugaburira. Turafata ibirayi dukamura amazi
amazi ntabwo nyakeneye. Mbishyire hano. Hari n'abanza kubitomeka mu mazi kugira ngo iriya amido igabanuke, ariko njyewe ntabwo ariko nabishatse. Nkaraba intoki ubundi ngaruke dukomeze, ubona ko ndasa nabi. Turashyiramo za pavuro, dushyiremo cya gitunguru, dushyiremo za nyanya. Hano ni karensi n'agakasi, za nyanya. Kanda n'akantu tuvange, urabona ukuntu bimeze. Aha rero tugiye gukora amagi ku ruhande. Iyo ubonye ari bizima urishyira ku ruhande, kuko impamvu y'amasahani abiri ushobora kujya kumena irya nyuma ugasanga ryarapfuye, bikaba ngombwa kumena ayandi yose. Rero ni byiza kumena rimwe rimwe, wabona ari rizima ukabona kuyavanga n'ayandi. Ane zana kayiko, ndabona harimo akantu. Hari igihe ukora umena igi ukabona rizanye n'akantu gasa nabi. Noneho aha rero niho tugiye gushyiramo umunyu na black pepper. Abakunda magi washyiramo magi, njye sinzi impamvu mu mureti ntakundamo magi. Black pepper gakeya, ubundi tuvange. Tumara kuvanga dusuke muri ya magi. Turangiza tubivange. Tumara kuvanga tujye guteka umureti. Isafuriya iriho cyangwa se ipanu, ushobora guhitamo gukoresha bata cyangwa se ugakoresha amavuta. Ndabivanga, ndashyiramo amavuta makeya. Ibiyiko bibiri, kubera ko umureti iyo udashyizeho amavuta birashirira hasi cyane, ko amapanu abakobwa baba barayishe cyane. Gura amapanu ya non-stick, ariko icyo bakora barayakuba ukamureba ukabura icyo umukorera. Okay. Kandi wabimubwiye ati nyabune uzabyitwarareke gutya, ariko ntabwo bishoboka. Ugomba gushaka n'akantu keza spectacular uba uri bukoreshe. Gashobora ko amavuta akwiriye impande zose, kubera ko iyo adakwiriye ku mpande zose nibwo usanga bishiririye. Ku muriro mukeya ukagabanya, ubu rero amavuta amaze kuyenga, nibwo tugiye kugira gute gushiramo ibirayi. Ubwo urabona ko noneho isafuriya yashyushye, turashyiramo bya birayi. Bimaremo byose, nta cyo kwakarere cyo gupfa ubusa, twose twose biba bikirimo. Kano kantu ka silikone gakomba neza, koramo utuntu twose neza. Ubu tugiye kubireka bifata n'umwanya munini. Turanapfundikira iminota nk'itanu, tuze kuza kureba ukuntu bimeze ku muriro mukeya, tubyihorere. Umuriro ndi gutekeraho, pfundikire.
tubireke nyuma y'iminota nk'ingahe ndaza kuza kureba ukuntu bimeze. Ubona ko byatangiye kubira ku mpande, turahindura ko tubona hariya ku muzenguruko hasa nk'ahatangiye nyine kuzana ka kabara, bigaragara ko bikeneye guhindurwa. Biracyari bitari ibyo byahita bishwanyagurika. Ufata akanya kawe rwose ukabyirengagiza. Turebe noneho uko bimeze, turebe aho bigeze, kubera yatangiye no guhumura. Urabona ko ku mpande rwose harasa nk'ahahindutse, voila. Nunacishaho n'akantu gutyo urabona ko kweguka byoroshye. Noneho wabona bibuja gutya, ubwo buri siriko wa mureti wawe utari bugere gute, utari bumeneke cyangwa se utari n'umunsi urabona ko hameze neza. Ikintu tugiye kubigenza ni ugufata wa mureti tugasuka hano gutya, twarangiza aha ngaha kugira ngo bitaza kuza gushirira, nabwo tugashyiraho utuvuta dukeya gutya. Twarangiza twa tuvuta duke dushyizeho tukadukuza ku ipanu, ubundi tukagira gutya. Voila, tukabigenza gutya. Nabwo twongera tugapfundikira ku kariro gakeya indi minota itanu, tukaza kuza kureba ukuntu uruhande rwa kabiri narwo rumeze. Ibintu ntibyoroshye gukora, ibintu biroroshye cyane. Pfundikire ngiye tubyihorere. Ubu kubera ko mfite sereri ushobora guhitamo persile icyo ubashije kubona hafi, ariko ngiye mfite sereri nizo ngiye gukoresha nka garnish. Ushobora gushyira agasereri n'utunyanya icyo ushaka ugacopinga. Kino cyuma ntabwo gicopinga neza nk'icyuma kinini. Nkurikije iminota ishize ni nk'itatu gutyo, bishobora kuba byahiye. Ndebe ukuntu bimeze. Wahiye pe. Nzemere ukuntu hejuru umeze, urabona ko umeze neza, wahindiyeho akabara. Umureti wacu urahiye, urasa neza cyo ukoze ibyo pe. Kuko mushaka kugira ngo uruhande rwari ruri hasi ariko ruza kuza hejuru, niyo mpamvu ubona ndi kugera gute, ndi guhindura. Tuzimye ubundi dore ukuntu umureti umeze. Wow. Wabibonye ariko? Voila. Aha rero ntushobora gushyiraho twa du persile se cyangwa se njye nashyizeho udusereri cyangwa se niba ufite batwita udupuwaro, nibwo ushobora kudushyiraho gutya, ubona bisa neza kurushaho presentation nyine cyangwa se garnish. Ubundi tujye gufungura ku meza. Voila. Voila. Duhishije tugiye gufungura. Gusa urasa neza pe, urasa neza. Uyu ni umureti wundi mu bundi buryo. Abantu benshi bavuga gusubira nahumura neza. Baravuga ngo udipingamo ketchup. Njyewe reka mbigerageze ndebe. In ketchup, American ketchup. Ndashyiraho gakeya kuko ntabwo mbikunda, ariko umugabo wanjye arabikunda nuko adahari. Wakunda ketchup n'umureti pe, nako na special gutya. Njye ntabwo mbikunda, ashaka kubyeseya kuko niyo recette aho nabonye barakoresheje ketchup. Ngo numve koko niba
biryoshye. Reka dushimire Imana duhaye amafunguro muri ko tugomba kubanza tugasenga ubundi tutestinge. Ushobora kubikora nka pizza gutya warangiza ugafatisha intoki ukagenda udipingamo uku nguku urashyushye cyangwa se ugakoresha ikanya bisanzwe bikoroheye kubera ko uba ufite epicere nta kibazo kubera ko ufite PCR ntacyo bitwaye katumve mama shushye sha amanze hose muri ketchup numve ko bino bintu avuga ngo biraryoha koko biryoha njye na prefera kurya bonyine taro ketchup hajyo ketchup bimbereye ibisukari cyane ari kuri wonyine uraryoshye nyine abantu bakunda bitandukanye aro ketchup wapi rwose so njyewe na prefera kuburya wonyine umeze gutya uraryoshye ntagara kubeshya umeze neza uzawukunda n'ubu testinga ibanga ni uguteka ku muriro mukeya ukareka bya birayi bigashya kuko bifite pisi urapfundikira ku muriro mukeya ukabyihorera uraryoshye urahumura neza nta hantu ye na ya special ariko akundi tubanza tugakaranga amafiriti ikindi cyiza cyabyo uburiye amavuta makeya kuko amafiriti abantu yanyweye amavuta menshi kurushaho reka mbashimire mwakoze kubana natwe rero turabakunda cyane mukomeze musangize abandi biganiro byacu ubundi dusubire ubutaha cyawe cyawe bizumwa bye.